isi irakomeza guhinduka uko bwije nuko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kubwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa kuri Radio Isango Star 91.5 no kuri wa#isangostar.rwa. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Ushobora kubyizera cyangwa ntubyizere, Steve Jobs wakoze ibikoresho bya Apple nta kintu yavumbuye. Ntabwo yari umu engineer, ntabwo yari intiti mu bya informatique, yewe ntiyari n'umushakashatsi. Ariko yataba we, ntabwo mwari kuba mukoresha Macintosh, iMac, iPhone, iTunes cyangwa iPad. Ntabwo mwari kuzigera mwumva umuziki kuri iPod. Ibi bikoresho ntabwo yabivumbuye cyangwa se ngo abari we wabihimbye, ariko we yumvise mbere y'abandi bose ko bizahindura imibereho yacu. Buri kimwe muri ibi bikoresho mu ntangiriro zacyo cyagaragajwe nk'ubuhanuzi ku buzima bwacu mu bihe bizaza kandi bizatworohereza imibereho. Steve Jobs yari umuntu ureba kure kandi wiyoroshya mu ntiti zose zabaye kuri uyu mubumbe. Umugabo uzi gucuruza kandi akaba umuhanga mu gutumatumanaho. Ari mu bantu bamenye cyane koroshya ubuzima bwacu hakoreshejwe ikoranabuhanga ba mbere mu kinyejana cyacu. Kuri we, ku isi habayeho abantu bake bakomeye, abantu nka Shakespeare, Isaac Newton, kandi nawe yibonaga nk'umwe muri bo. Ibintu bisa n'ukuri cyane. Ni gute uyu mugabo yabashije kubaka ubwami bw'itumanaho n'ikoranabuhanga rikaze mu mibereho yacu? Steve Jobs mbere na mbere ni umuntu washakaga kwigarurira isi akoresheje ikoranabuhanga. Isi aho byose byemewe kubera ikoranabuhanga. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Tugiye kuganira ku bwoko bwa telefoni igendanwa, mudasobwa yo mu biro n'igendanwa, lecteur cyangwa se akuma kavuza umuziki, ndetse na tablet cyangwa se agakoresho kari hagati ya mudasobwa na telefone. Byose bifite izina rya Apple. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Mu gutegura iki kiganiro nifashishije igitabo Steve Jobs cya Walter Isaacson cyo mu 2013, Steve Jobs The Thinking Differently cya Patricia Larkin. Narebye na film documentaire yitwa $1 Billion Hippie. Ikaze muri iki kiganiro. I San Francisco muri California niho Steve Jobs yavukiye. Turi ku itariki ya 24 Gashyantare mu 1955. Byose ntabwo byatangiye neza kuko yatawe n'ababyeyi be akivuka. Nyina wari ukiri umunyeshuri na se umubyara, umwarimu wari ukiri muto afite inkomoko muri Syria, ntibashoboraga kwita ku muhungu wabo. Bahisemo kumuha undi muryango, Paul na Clara Jobs, umuryango wifashijemo gake ariko udafite amashuri menshi. Nyamara baba Jobs bakoze uko bashoboye kose bohereza Steve Jobs muri kaminuza. Steve Jobs yakuriye mu majyepfo ya San Francisco mu nzu ikikijwe n'imirima y'imbuto za pome, ahaje guhinduka Silicon Valley, umurwa mukuru w'ikoranabuhanga mu isi. Iki gihe ikoreshwa rya za mudasobwa ryari mu ntangiriro. Ku ishuri, Steve Jobs ntabwo yari umunyeshuri mwiza kuko yangaga ishuri nk'abandi bose, ariko yari afite ikintu kimwe kimushishikaje: ikoranabuhanga. Ariko yari kure yo kuba intiti muri ryo, kuko ibya za mudasobwa yabikoraga ku cyumweru honyine, akanabikora atabisabwe n'ababyeyi ahubwo akabyibwiriza. Steve Jobs ntabwo yari umuhanga mu ikoranabuhanga, ariko yari afite inshuti nziza cyane umwe, Steve Wozniak, umuturanyi wamurushaga imyaka 5 y'amavuko. Bose bakundaga ikoranabuhanga, ariko Steve Wozniak we yari umuhanga muri ibi bintu. Uyu yamaraga igihe cye cyose ahimba ibintu bishya mu ikoranabuhanga rya mudasobwa. Mu myaka myinshi yabashije kubona ibisubizo byose washoboraga kumubaza mu bumenyi bwa mudasobwa, nta gitabo na kimwe yasomye. Nawe hari ibyo yakoraga ntamenye uburyo yabikozemo. Ku myaka 3 yonyine Steve Wozniak yari azi gusoma. Ku myaka 7 y'amavuko akoresheje intoki ze yakoze radio ye bwite. Ku myaka 13 ibirebana na electronique ntibyari bikiri ubwiru kuri we. Ingimbi yakomezaga gusukiranya ubuvumbuzi, ariko icyatangaje cyane nicyo bise Blue Box, telefone ya mbere yafashaga gutelefona aho ariho hose ku isi ku buntu.
gusa ibi ntibyari byemewe. Mu myaka mike yakurikiyeho nibwo Steve Wozniak yakoze bwa mbere mudasobwa ya mbere yari ikoze nk'igisanduku ikozwe mu biti imeze nk'igikinisho, ariko niyo mudasobwa ya mbere yabayeho mu mateka. Nibyo yagaragaraga nabi, ariko n'impinduramatwara mu ikoranabuhanga iyitahaba ntago tuba dukoresha mudasobwa. Mu 1976 kandi iki za mudasobwa zabaga zingana nk'utubati, ibimashini binini byuzuraga sala ari nka bitatu, na clavier na ekra. Ni ibintu utakekaga ko byazavamo ordinateur dukoresha uyu munsi. Ugereranije n'ibi, akamudasobwa gato k'ibibaho ka Steve Wozniak ryari iterambere rihambaye, ariko nk'uko yari asanzwe ateye ntiyigeze amenya ko avumbuye ikintu gikaze kugeza umunsi yakerekeye inshuti ze, by'umwihariko Steve Jobs. Kuri Steve Jobs byari nko kubonekerwa. Yahise agira igitekerezo kimwe mu mutwe we: gucuruza iyo mudasobwa. Wozniak ntiyari yarigeze atekereza ibyo gucuruza iyo mudasobwa. Jobs nta bwoba na buke yari afite bwo guhomba, kuko kuri we icy'ingenzi cyari uko mudasobwa yakozwe. Aha ni naho Steve Jobs yahise abonera izina rya Apple ryo kwita iyi mudasobwa. Apple, pomme mu gifaransa, urubuto ruribwa. Steve Jobs yabaga mu itsinda ryitwa hippie, itsinda ry'ingimbi bishyize hamwe bashaka guhindura isi. Ibitekerezo byabo Steve Jobs yarabyemeraga cyane. Akazi kabo kwari gukora umuziki no kunywa ibiyobyabwenge, ubundi kenshi bagahurira hamwe birira za pomme. Steve na bagenzi be bajyaga bamara iminsi myinshi mu mirima ya za pomme arizo birira zonyine. Bitewe n'ibi bikorwa bya movement hippie ndetse no guha icyubahiro umuhanga w'umunyabutabire Isaac Newton wavumbuye imiterere ya rukuruzi y'isi nyuma yo kugwirwa na pomme ihanutse mu giti, uyu munsi dukoresha mudasobwa n'amatelefone bifite akamenyetso ka pomme, Apple. Steve yahisemo pomme nk'ikimenyetso cya mudasobwa ye kubera urukundo yakundaga urubuto n'amateka yari afitanye narwo. Iyi pomme kuri izi mudasobwa na za iPhone irumyeho ku ruhande kugira ngo tutazayitiranya n'urunyanya cyangwa urundi rubuto. Steve nk'umushoramari mushya yagombaga guhita ashyira ingufu ze zose mu gushaka abakiriya bazagura iyo mudasobwa izakora amateka. Yari yarise Apple One. Byihuse cyane yahise abona umukiriya wa mbere: mudasobwa 100 mu iduka ryitwaga Byte Shop. Iduka rishya rihambaye mu bya informatique ryari rimaze iminsi mike ritangiye muri Silicon Valley. Mu kwakira amafaranga y'izi mudasobwa, Steve Jobs yeretse abatekinisiye b'iri duka kwazi mudasobwa koko. Tekereza umwana w'umusore wa muri movement igamije guhindura isi, wambaye ikabutura n'ubwanwa butogoshwa, witungirwa na byeri na pomme, arimo yitegura kwakira ibihumbi by'amadolari avuye muri mudasobwa atakoze kandi nazo zidakoze neza. Muri iki gihe nta soko rya za mudasobwa nto ryabagaho. Aba basore babiri b'inzozi zitari nke nibo bari babitangiye. Igihe Steve Jobs yamenyeshaga Steve Wozniak amakuru yuko yabonye isoko rya mudasobwa 100, uyu ntiyabyemeye cyane ko yari amaze gukora imwe yonyine. Steve akibona komande ya mudasobwa 100 ku madolari 500 buri imwe, byari amadolari 50,000. Umushahara wanjye w'umwaka inshuro ebyiri. Ni umubare munini. Igitangaza mu bukungu. Amadolari 50,000 ya mbere muri kese abasore bagombaga kuyifashisha mu gukora izindi mudasobwa. Ni mu 1976 aba basore bahise batangira gukorera mu nzu y'iwabo wa Steve Jobs, imwe mu makompanyi akomeye mu isi. Yatangiriye mu cyumba cya mushiki wa Steve Jobs, nyuma baje kwimukira muri salon bakajya bakorera izi mudasobwa zabo ku meza yo muri salon, ariko nyuma baza kujya gukorera mu igaraje ry'iwabo wa Jobs. Iki gihe bahise bahakaza witwa Daniel Kotke, umunywanyi wa kera babanaga muri hippie, umukozi wa mbere wa Apple. Uyu ntacyo yari azi kuri mudasobwa, ahubwo akazi ke kari ako gusudira utwuma, agahembwa amadolari 3 ku isaha. Uruganda rwa za mudasobwa ruyoborwa n'abasore b'amasura mabi bigaragara ko banyoye inzoga n'ibiyobyabwenge byinshi, rukorera mu igaraje. Intambwe za mbere za Apple wabonaga utakwizera ko hari aho zizayigeza, ariko mudasobwa yabo Apple One yahise itangira gukora ibitangaza. Mu mezi make bari bamaze kugurisha 200. Mudasobwa zabo zari zitandukanye n'ibyakwitwa mudasobwa uyu munsi. Yari amatushe ya za mudasobwa ateye ku gisanduku cy'igiti kandi nta ekara zabaga zifite. Abaziguraga nibo bashakaga uko babigenza bakazicomeka kuri ekara ya televiziyo. Birumvikana no kuyigura byasabaga kuba wiyizeye mu bumenyi bwa mudasobwa.
byasabaga kubuza uburyo bwo guhuza insinga z'iyo mudasobwa n'aho bacomeka kuri televiziyo, ubundi ukaba uzi n'uburyo bwo kwinjiza umuriro muri ibyo byombi, ubundi ugakora akazi. Steve Jobs yahise yumva ko aba bakiriya bashobora kuzarangira, maze atangira gutekereza uburyo mudasobwa zabo zatangira kugurishwa mu baturage. Kuko watarazi ibya mudasobwa nka Wozniak, yahise amusaba kugira icyo ahindura kuri mudasobwa zabo kugira ngo zikundwe na benshi. Mu byumweru bike bari bamaze gushyira hanze Apple II. Apple II yari itandukanye cyane na Apple I. Yo yari ikoze muri plastike, ifite ekran, ifite lecteur DVD hariya bashyira diske. Cya kibaho cyari cyaramaze kuvaho mu rwego rwo gushaka abakiriya. Iyi yari mudasobwa ya mbere yuzuye, ifite byose wakenera kuri mudasobwa. Icyari gisigaye kwari ukumvisha abanyamerika ko bagomba kugura iyo mudasobwa. Aha Steve Jobs yahise atangira no gutekereza kwamamaza. Abanyamerika bumvaga ari nka filime kubona mudasobwa mu ngo zabo. Mwibuke iki gihe internet yari itarabaho, hari mu myaka 15 mbere yuko internet ivumburwa. Steve Jobs yari yinjije ikoranabuhanga mu buzima bwa buri munsi bw'abantu. Aha ni mu 1979. Iki gihe kugurisha mudasobwa 1000 mu kwezi byari bitangaza. Apple yarabikoze mu mwaka wa mbere ikivuka. Abasore babiri bakoze iyi mudasobwa barimo basoroma amafaranga menshi cyane. Muri izi ntangiriro z'imyaka y'1980, nyuma y'imyaka 4 yonyine, uruganda rwatangiriye mu igaraje rwari rumaze kuba uruganda rukaze mu nyubako nini cyane. Apple II yahise ifata Amerika yose. Mudasobwa 300,000 zagurishijwe byihuse. N'ibigo by'amashuri byaraziguze. Abanyamerika benshi bize mudasobwa bigira kuri Apple II. Mu mpera z'imyaka y'1980, Apple yinjiye mu bigo byinjiza amafaranga menshi, mu bigo by'imari n'imigabane. Aba Steve babiri binjiye mu banyamiliyoni. Jobs imyaka 25 y'amavuko, Wozniak imyaka 30 y'amavuko. Bombi iki gihe bapimaga $300,000 z'amadolari. Wozniak yahise aniguriramo imodoka ya Porsche ifite plaque yanditseho Apple II. Bombi baguze amazu, bajya no mu biruhuko mu birwa bya Hawaii. Uko iminsi yagiye yigirayo, nyirukuvumbura iyi mudasobwa Steve Wozniak yagiye yitaza uruganda. Yashakaga guha igihe cye cyose ubuvumbuzi bw'ibintu bishya muri informatique no kwitegurira ibitaramo by'umuziki. Ikintu gitandukanye cyane na Steve Jobs, wumvaga kirimo gutangira kandi ashaka kugenzura byose no gukuramo amafaranga arenzeho. Kuri Jobs akazi kari gatangiye. Umukiri ukiri muto, umuyobozi akaba na nyiri uruganda rw'igihangange ku isi, yahise aba inshuti ikomeye y'itangazamakuru. Mu nkuru zibanza ku ipaji ya mbere mu bitangazamakuru, isura ihora ku mateleviziyo, Steve Jobs, ikimenyetso ku rubyiruko rw'ejo hazaza. Steve Jobs, ipfundo ry'ikoranabuhanga mu isi y'ahazaza. Ibisingizo ku musore muto. Yanditswe ku ipaji ibanza ya Time magazine afite imyaka 27 y'amavuko. Yapimaga magana y'ibihumbi by'amadolari. Yasaga n'intwari mu ikoranabuhanga. Steve Jobs nawe kuri iyi nshuro yashakaga kuba umuyobozi w'isi ya za mudasobwa. Turi mu 1981, kompanyi za mudasobwa yitwa IBM niyo yari ifite isoko ryose ry'isi mu bya mudasobwa. Ku bakozi 350, IBM niyo yacaga iteka. Uyu mwaka IBM nayo yahise itangira umushinga wo gukora mudasobwa nto nka Apple. IBM nayo yari isanzwe ikora bya mudasobwa bingana nk'akabati. Birumvikana ko iki gitekerezo cyavuye kuri Apple II. Ibi bikiba, Steve Jobs n'abantu be babibonye ntabwo bizeraga ko bizashoboka, kuko ntago bumvaga ko IBM yakora mudasobwa nto. Steve n'abakozi be bari mu bambere baguze iyi mudasobwa ya IBM, bahita bihutira kuyihambura ngo barebe ikirimo imbere. Bakifungura baraseka cyane barebye uburyo ikoze. Bavuga ko yari ikoresheje utwuma tworoshye cyane, ikindi kandi programme zayo zari nke kandi ari mbi cyane. Bavuze ko imashini ya IBM cyari igisanduku kidafite ikirimo. Barayipinze cyane, nyamara iyi mudasobwa yaragurishije kubarusha. Yatwaye n'amasoko ya Apple II. Kompanyi y'inyuguti 3 IBM. Steve Jobs yabaye nk'ukozwe mu bwonko, ashaka kuribata IBM. Yahise akazi umunyemari atarubonetse wese, John Sculley, wari perezida w'urwengero rwa Pepsi Cola. Uyu mugabo yimenyekanishije ubwo yakubitaga inshuro igihangange Coca-Cola. Ukwishyira hamwe kw'aba bagabo bombi byari ikintu gifatika. Business Week
yahise ibyandika ku rupapuro rubanza. Steve Jobs nta kintu yatinyaga. Ikibigaragaza ni uburyo yagiye kumvisha Scully ngo aze muri Apple. Yaramubwiye ati, bwana Scully, urashaka kuzamara ubuzima bwawe bwose ugurisha imitobe cyangwa uraza ufatanye nanjye guhindura isi? Guhindura isi ngiyi misiyo ya Steve Jobs. Yashakaga gukora byose ngo abigereho, igiciro byamusaba cyose. Aha yaragiye gushyira igihe cye cyose ku gukora umushinga ukaze cyane, gukora mudasobwa izaruta byanze bikunze IBM. Izina ryayo ni Macintosh, benshi murazifite mu biro. Kugira ngo yayigereho, Steve Jobs yashakaga gutanga byose. Yabwiye abaenjeniyeri be kwigomwa ingufu zose zishoboka, ariko ngo bikureho agasuzuguro ka IBM. Abakozi be yanabakoreshereje imipira yanditseho ngo amasaha 70 y'akazi mu cyumweru. Amasaha 70 y'akazi mu cyumweru bayakoze mu gihe cy'imyaka 3. Muri iki gihe cy'imyaka 3 Macintosh yari irangiye, igomba gusohoka mu kwezi kwa mbere mu 1984. 1984 ni n'izina ry'igitabo cy'uwitwa George Orwell cyamaganaga akarengane n'ubunyagitugu bw'uwo yise Big Brother. Steve Jobs yifashishije iki gitabo mu gushyira hanze mudasobwa ye. Yakoresheje publicity. Muri iyi publicité hagaragaramo abafungwa bagenda ku muvuduko umwe nk'abakoreshwa n'imashini. Indoro zabo ziragaragaza ukwiheba, binjira muri auditorium cyangwa sale nini bagiye kumva imbwirwaruhame ya Big Brother, umunyagitugu ukomeye. Muri iyi publicité bicaye bakurikiye ijambo rya Big Brother, hinjiye umukobwa ufite inyundo ya kinubi amena televiziyo mu abagororwa cyangwa se abacakara bareberagaho. Kuri Apple, Big Brother ni IBM. Abacakara bakurikiye imbwirwaruhame ye ni abakozi bose bakoreshaga mudasobwa za IBM. Umukobwa w'umucunguzi umena televiziyo yareberwagaho n'abacakara ni Apple. Apple yashakaga kubohora isi kuri za mudasobwa yavugaga ko zitari nziza na programe zazo. Steve Jobs yavugaga ko ashaka kwerekana ko umwaka w'1984 uzaba utandukanye n'1984. Niba Macintosh itagaragara muri iyi publicité nuko Steve Jobs yari yibikiye igihe azayishyirira ku mugaragaro w'ubwe. Kuri uwo munsi Steve Jobs imbere ya sale yuzuye abantu no hejuru yamurikiye isi yose igikorwa mazeho imyaka 3. Vous venez de voir des images. Mumaze kureba amashusho ya Macintosh. Ubu noneho ndashaka ko muyibona imbona nkubone. Hari ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere mu 1984. Nko muri filime z'Inyamerika mu izina ry'ikoranabuhanga rigezweho, Steve Jobs yerekanye ko ari imfura mu ikoranabuhanga rigezweho. Ku ma ekran manini muri sale berekanye igisobanuro cy'iterambere ry'ikoranabuhanga rya za mudasobwa. Ku nshuro ya mbere mudasobwa ushobora kwifashisha no mu gushushanya ikanasohora amajwi. Steve Jobs imbere y'ibihumbi by'abantu yasutse amarira nyuma yo kunanirwa guhisha amarangamutima no gutekereza ko IBM ayikubitiye hasi. Ku myaka 29 y'amavuko ntiyari umuvumbuzi, ntiyari umuenjeniyeri, ariko Macintosh ni ikiremwa cye. Kwitangazamakuru iyi ni impinduramatwara. Ku bucuruzi amafaranga yarisukiranyije. Mac barazirwaniraga nubwo igiciro cyazo cyari hejuru. Ibihumbi 2500 by'idolari niyo yaguraga imwe, inshuro 2 z'igiciro cya IBM. Mac yari mudasobwa yakwitwa mudasobwa ku bantu bose bakunda ibyoroshye, n'umwana yashoboraga kuyikoresha bitewe nuko yari ifite suri. Mbere yayo ntago habagaho suri zingana nk'uko iz'uyu munsi zingana. Urebye ko yari ikoze yari imbereho imyaka 10 kuri ngenzi zayo zo muri IBM. Steve Jobs yatekerezaga ko ari ku gasongero ntawe bahanganye, nyamara harimo akabazo. Yerekeje amaso ye n'umutima ku ntambara na IBM. Ntiyabona ko hari ikindi cyago kimusatiriye.
kuko yari afite igitekerezo cyo kuzubaka sisiteme ya mudasobwa izakubitira hasi Macintosh. Kuva mu gihe gito cyari gishize, Bill Gates yakoreraga Apple ayiha porogaramu zimwe na zimwe za mudasobwa. Bill Gates yari yizewe cyane n'abakozi ba Apple ku buryo bamurekaga akinjira mu buryo ashaka, maze nawe abyifashisha mu kugenzura uburyo Macintosh ikozwe. Buri kimwe cyose cyavugwaga kuri Macintosh cyaramushishikazaga, agashaka kukimenyaho byinshi. Yabazaga ibibazo byinshi cyane, ku buryo rimwe Steve Jobs yamusanze aganira n'umukozi we, ahita amuburiza mu maso ya Bill Gates kutagira igisobanuro na kimwe atanga kuri Macintosh. Steve Jobs yari afite ukuri mu kwishisha Gates, ariko amazi yari yaramaze kurenga inkombe, kuko mu mezi make za mudasobwa zisanzwe zitari Mac nazo zari zifite suri na porogaramu ya Microsoft yitwaga Windows. Igitekerezo cyaturutse ku bwonko bwa Macintosh. Steve Jobs akibimenya yahise avuga ko ashaka kubona Bill Gates mu biro bye mbere y'uko izuba rirenga. Bill Gates akihagera yasanze Steve Jobs yarenzwe n'umujinya, ahita amwita umugambanyi kuko yakopeye Mac, ndetse ahita asesa amasezerano bari bafitanye yo kubagemurira amalogiciel cyangwa se gahunda za mudasobwa. Bill Gates iki gihe yari yagabye igitero gifatika, kuko mu minsi ya vuba Windows yari yamaze kugera muri za mudasobwa hafi ya zose mu isi ku giciro kitahurwaho na ruto abahanganye nawe. Kuri Apple byari ibyago bikomeye. Mu minsi mike umubare w'abagura Mac warahanantutse. Ku nshuro ya mbere kuva yabaho, Apple yari ihangayikishijwe n'ahazaza hayo, kuko nta muntu wari ukigura Macintosh. Mu gusohoka mu bibazo, John Sculley, muramwibuka, wa munyemari Steve Jobs yahaye akazi mu myaka 2 yari ishize ngo aze gucunga imari ya Apple, yafashe icyemezo kitapfa gutekerezwa. Yirukanye umubyeyi wa Mac, umuvumbuzi w'amateka wa Apple, Steve Jobs. Steve Jobs ku myaka 30 y'amavuko yashyizwe hanze ya entreprise yishingiye ubwe. Nta muntu n'umwe wari warigeze atekereza ko ibi byazabaho. Steve Jobs yari roho ya Apple. Turi mu 1985. Steve Jobs yahise animuka muri Silicon Valley ajya gushaka ubundi buzima. Ariko Jobs yari indwanyi, yahise ajya gushinga indi sosiyete y'ibya mudasobwa ayita Next, ibikurikiraho mu rurimi rwacu, bishaka kugaragaza ibikurikiraho nyuma ya Apple. Mu mwaka wakurikiyeho yahise agura Pixar, studio yari ikivuka yakoraga ibirebana n'ama effets spéciaux, ya makabyo bashyira mu mashusho. Iyi yaje gukora filime yiswe Toy Story na Les Indestructibles, filime zakoze amateka mu isi. Uko imyaka yashize, Steve Jobs yakomeje kuvumbura ibitangaza mu ikoranabuhanga rya za mudasobwa. Mu 1992 Steve Jobs yari yaramaze gutekereza ku iterambere ry'ikoranabuhanga ry'ikinyejana cya 21. Ndatekereza ko mudasobwa ikiri mu myaka y'ubwana. Yabaye nk'itangira gutera agatambwe muri iyi myaka 30 ishize. Mudasobwa kuri buri wese ntabwo igihagije ubu, noneho ni ngombwa kuzikoresha twese turi hamwe mu rwego rwo kuvumbura ibintu bikomeye bitigeze bibona. Pour créer des choses dingues jamais vues. Steve Jobs yasaga n'umuntu ureba ibitaraba, kandi aha yari afite imyaka 37 agifite igihe gihagije imbere ye cyo gukora ibyo yari afite mu mutwe. Gusa mu myaka ya za 90 ni Bill Gates wari warafashe umwanya we. Microsoft yacaga iteka mu isi ya mudasobwa. Mudasobwa zo mu isi 97% zakoreshaga systeme ya Windows ya Microsoft. Kuva Steve Jobs yava muri Apple ntiyasibye guhanantuka. Amasoko yayo yaragabanutse hafi gushira. Iki gihe Apple yahinduye abayobozi, ariko biranga. Abantu nta cyizere bari bakifitiye. Bose bari bariguriye imashini za Windows. Iki gihe Apple yari ifite umuyobozi mushya, Gilbert Amelio. John Sculley, umwanzi ukomeye wa Steve Jobs, yari yarirukanwe. Gilbert Amelio yaje gufata umwanzuro ukomeye utaratekerezwaga. Yahamagaye umugabo wari warakoze amateka mu ikoranabuhanga rya mudasobwa, umugabo ufatwa nk'ikimenyetso cyo kubaho kwa Apple, Steve Jobs. Yashakaga kubohora isi kuri za mudasobwa yavugaga ko zitari nziza na programe zazo. Steve Jobs yavugaga ko ashaka kwerekana ko umwaka wa 1984 uzaba utandukanye n'1984. Niba Macintosh itagaragara muri iyi publicité, nuko Steve Jobs yari yibikiye igihe azayishyirira ku mugaragaro w'ubwe. Kuri uwo munsi Steve Jobs imbere ya sare yuzuye abantu no hejuru
yamurikiye isi yose igikorwa amazeho imyaka 3. Vous venez de voir des images. mumaze kureba amashusho ya Macintosh. Ubu noneho ndashaka ko muyibona imbona nkubone. Hari ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere mu 1984. Nko muri filime z'Inyamerika, mu izina ry'ikoranabuhanga rigezweho, Steve Jobs yerekanye ko ari imfura mu ikoranabuhanga rigezweho. Ku ma ekara manini muri sare berekanye igisobanuro cy'iterambere ry'ikoranabuhanga rya za mudasobwa. Ku nshuro ya mbere mudasobwa ushobora kwifashisha no mu gushushanya ikanasohora amajwi. Steve Jobs imbere y'ibihumbi by'abantu yasutse amarira nyuma yo kunanirwa guhisha amarangamutima no gutekereza ko IBM ayikubitiye hasi. Ku myaka 29 y'amavuko ntiyari umuvumbuzi, ntiyari umuengineer, ariko Macintosh ni ikiremwa cye. Ku itangazamakuru iyi ni impinduramatwara. Ku bucuruzi amafaranga yarisukiranyije. Mac barazirwaniraga nubwo igiciro cyazo cyari hejuru. Ibihumbi 2500 by'idolari niyo yaguraga imwe, inshuro ebyiri z'igiciro cya IBM. Mac yari mudasobwa yakwitwa mudasobwa ku bantu bose bakunda ibyoroshye, n'umwana yashoboraga kuyikoresha bitewe nuko yari ifite suri. Mbere yayo ntago habagaho suri zingana nk'uko iz'uyu munsi zingana. Urebye ko yari ikoze, yari imbereho imyaka 10 kuri ngenzi zayo zo muri IBM. Steve Jobs yatekerezaga ko ari ku gasongero ntawe bahanganye, nyamara harimo akabazo. Yerekeje amaso ye n'umutima ku ntambara na IBM. Ntiyabona ko hari ikindi cyago kimusatiriye. Icyo cyago cyitwaga Bill Gates, umusore muto w'icyago ku bumenyi bwa mudasobwa. Yari afite imyaka ya Steve Jobs 29, kandi nkawe yari yarashinze entreprise ye akiri muto, Microsoft. Ntabwo yacuruzaga za mudasobwa, ahubwo bakoraga za application za mudasobwa. Microsoft yari yaranikoreye systeme mudasobwa zikoresha, ariko Bill Gates yemeraga cyane imikorere ya Macintosh ku buryo yigeze no kubivuga mu ruhame. Kugira ngo ube icyitegererezo ntashidikanywaho, ugomba kuba ufite mudasobwa itari itunganya ibintu gusa, ahubwo mudasobwa ituma abantu barota. Muri izo mudasobwa zose nabonye, Macintosh ni iri kuri urwo rwego. Aha nta muntu washoboraga gushidikanya ko Bill Gates yari afite igitekerezo mu mutwe, kumenya amabanga yose ya Macintosh, kuko yari afite igitekerezo cyo kuzubaka systeme ya mudasobwa izakubitira hasi Macintosh. Kuva mu gihe gito cyari gishize, Bill Gates yakoreraga Apple ayiha porogaramu zimwe na zimwe za mudasobwa. Bill Gates yari yizewe cyane n'abakozi ba Apple ku buryo bamurekaga kinjira mu buryo ashaka, maze nawe byifashisha mu kugenzura uburyo Macintosh ikozwe. Buri kimwe cyose cyavugwaga kuri Macintosh cyaramushishikazaga, agashaka kukimenyaho byinshi. Yabazaga ibibazo byinshi cyane, ku buryo rimwe Steve Jobs yamusanze aganira n'umukozi we, ahita amuburiza mu maso ya Bill Gates kutagira igisobanuro na kimwe atanga kuri Macintosh. Steve Jobs yari afite ukuri mu kwishisha Gates, ariko amazi yari yaramaze kurenga inkombe, kuko mu mezi make za mudasobwa zisanzwe zitari Mac nazo zari zifite suri na porogaramu ya Microsoft yitwaga Windows. Igitekerezo cyaturutse ku bwonko bwa Macintosh. Steve Jobs akibimenya yahise avuga ko ashaka kubona Bill Gates mu biro bye mbere y'uko izuba rirenga. Bill Gates akihagera yasanze Steve Jobs yarenzwe n'umujinya, ahita amwita umugambanyi kuko yakopeye Mac, ndetse ahita asesa amasezerano bari bafitanye yo kubagemurira amalogiciel cyangwa se gahunda za mudasobwa. Bill Gates iki gihe yari yagabye igitero gifatika, kuko mu minsi ya vuba Windows yari yamaze kugera muri za mudasobwa hafi ya zose mu isi ku giciro kitahurwaho na ruto abahanganye nawe. Kuri Apple byari ibyago bikomeye. Mu minsi mike umubare w'abagura Mac warahanantutse. Ku nshuro ya mbere kuva yabaho, Apple yari ihangayikishijwe n'ahazaza hayo, kuko nta muntu wari ukigura Macintosh. Mu gusohoka mu bibazo, John Sculley, muramwibuka, wa munyemari Steve Jobs yahaye akazi mu myaka 2 yari ishize ngo aze gucunga imari ya Apple, yafashe icyemezo kitapfa gutekerezwa. Yirukanye umubyeyi wa Mac, umuvumbuzi w'amateka wa Apple, Steve Jobs. Steve Jobs ku myaka 30 y'amavuko yashyizwe hanze ya entreprise yishingiye ubwe. Nta muntu n'umwe wari warigeze atekereza ko ibi byazabaho. Steve Jobs yari roho ya Apple. Turi mu 1985. Steve Jobs yahise animuka muri Silicon Valley ajya gushaka ubundi buzima.
ariko Jobs yarindwanye yahise ajya gushinga indi sosiyete y'ibya mudasobwa ayita Next, ibikurikiraho mu rurimi rwacu bishaka kugaragaza ibikurikiraho nyuma ya Apple. Mu mwaka wakurikiyeho yahise agura Pixar studio yari ikivuka yakoraga ibirebana n'ama effets spéciaux y'amakabyo bashyira mu mashusho. Iyi yaje gukora filime yiswe Toy Story na Les Indestructibles, filime zakoze amateka mu isi. Uko imyaka yashize Steve Jobs yakomeje kuvumbura ibitangaza mu ikoranabuhanga rya za mudasobwa. Mu 1992 Steve Jobs yari yaramaze gutekereza ku iterambere ry'ikoranabuhanga ry'ikinyejana cya 21. Ndatekereza ko mudasobwa ikiri mu myaka y'ubwana yabaye nk'itangira gutera agatambwe muri iyi myaka 30 ishize. Mudasobwa kuri buri wese ntabwo igihagije ubu, noneho ni ngombwa kuzikoresha twese turi hamwe mu rwego rwo kuvumbura ibintu bikomeye bitigeze bibona. Pour créer des choses dingues et jamais vues. Steve Jobs yasaga n'umuntu ureba ibitaraba, kandi aha yari afite imyaka 37 agifite igihe gihagije imbere ye cyo gukora ibyo yari afite mu mutwe. Gusa mu myaka ya za 90 ni Bill Gates wari warafashe umwanya we. Microsoft yacaga iteka mu isi ya mudasobwa. Mudasobwa zo mu isi 97% zakoreshaga systeme ya Windows ya Microsoft. Kuva Steve Jobs yava muri Apple ntiyasibye guhananuka. Amasoko yayo yaragabanutse hafi gushira. Iki gihe Apple yahinduye abayobozi ariko biranga. Abantu nta cyizere bari bakifitiye. Bose bari bariguriye imashini za Windows. Iki gihe Apple yari ifite umuyobozi mushya, Gilbert Amelio. John Sculley, umwanzi ukomeye wa Steve Jobs, yari yarirukanwe. Gilbert Amelio yaje gufata umwanzuro ukomeye utaratekerezwaga. Yahamagaye umugabo wari warakoze amateka mu ikoranabuhanga rya mudasobwa, umugabo ufatwa nk'ikimenyetso cyo kubaho kwa Apple, Steve Jobs. Aha yari afite imyaka 42 y'amavuko, ariko ibitekerezo bikimwuzuye umutwe. Mu kwezi kwa munani k'umwaka w'1997 nyirugushinga Apple yasinye kugaruka kwe n'icyubahiro cyinshi. Yari ategerejwe nka Mesiya ku nshuti za nyuma za Apple. Steve Jobs yahise ababwira gahunda afite mu kuzamura Apple. Yafashe icyemezo cyakanze benshi. Je voudrais vous annoncer un ndashaka kubamenyesha ubufatanye bukomeye uyu munsi bufite akamaro gakomeye kuri Apple. Nta wundi tugiye gufatanya utari Microsoft. Nshimishijwe no kuba amakompanyi yacu yarashoboye gukemura ibibazo yari afitanye mu buryo bw'ikinyamwuga. régler leurs différends d'une manière très professionnelle. Abantu baketse ko arimo kubakinisha, ariko yari akomeje cyane. Ntago byumvikanaga kuko Bill Gates yari umwe mu banzi beza cyane ba Steve Jobs. Byari ibintu bitapfa gutekerezwa. Abakunzi ba Apple batafataga Bill Gates nk'umwanzi gusa, ahubwo bamufataga nk'ikibi, baguye mu kantu. Gusa Steve yarazi ibyo akora. Steve yahise akuraho ibirego byose yarakurikiranyeho Bill Gates. Hanyuma Bill Gates amuha programme zo gushyira mu mashini ze ziherekejwe na sheki iremereye cyane, $150,000. Birasa no kugirana amasezerano n'ikibi, ariko Jobs yari yiteguye gukora byose ngo akure Apple mu mazi abira. Gukura Apple mu mazi abira, intwari kazi ya Steve ni ugukora ibikorwa. Yahise avugurura Macintosh, ayigabanyiriza ingano, ashyira na twa twenge bashyiramo flash kuri clavier, arangije ahanura igiciro cyayo $1,300. Izina ryayo rishya iMac. On veut être turashaka kuba kompanyi ikora mudasobwa zihambaye kandi nziza ku isi. et les plus cool du monde. Steve Jobs ukugaruka mu rugo kwe, intsinzi ku ikoranabuhanga. iMac zagurwaga nk'amasuka. Iki gihe hari hamaze no kuza internet. Steve Jobs yari afite umutwe ahandi, yarebaga kure. Nyuma yo gushyira informatique mu maboko yacu, Jobs yinjiye mu isi y'umuziki. Ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 10 mu 2001. Le voilà cet appareil. Reba kano gakoresho kitwa iPod. Ikintu cyiza gihambaye kuri aka kantu nuko umuziki wawe wose, ububiko bw'umuziki wawe bwose bwajya mu mufuka w'ipantaro yawe. Ibi ntibyashobokaga Dans votre poche. C'était impossible avant. iPod yahise yigarurira imitima y'ingimbi muri Amerika. Ufite ekuteri mu matwi wese yabaga afite na iPod mu mufuka.
iPod yahise iba baladeur numerique igurishwa cyane mu isi. Apple yayigurishijemo miliyoni 275 z'amadolari, kandi hamwe na iPod hahise haza iTunes, application ituma ucunga umuziki wawe. Aha baguriraho imiziki kandi ibiciro ni Apple yabishyizeho. Amadolari 9.9 kuri album n'amasantime 99 ku ndirimbo imwe. Inganda z'imiziki ku isi nazo zisanze ku birenge bya Steve Jobs. iTunes Store yagurishije miliyoni 50 z'indirimbo mu mwaka nyuma y'umwaka ivumbuwe. Aha kandi ntacyo twari twarabonye, ikindi gikoresho kitari gitegerejwe cyo cyasakurishije isi. Mu kwa gatandatu mu 2004 Steve Jobs yatangaje ko arwaye kanseri y'urwagashya, indwara ikaze cyane idatanga icyizere cyo kuramba ku isi. Ariko Jobs yari umuntu utera intambwe. Buri munsi wahitaga wamusigiraga impamvu igihumbi zo gukomeza kubaho. Ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2005 Steve yarazi neza ko iminsi yibarirwa ku ntoki. Yagombaga gupfa arangije akazi ke kuri iyi si, kandi iki gihe kari kagihari. Nyuma ya za mudasobwa n'umuziki haje telefone. Ku itariki ya 9 z'ukwa mbere mu 2007 habaye igisa no gukubitwa n'inkuba mu isi ya za telefone ngendanwa. Un iPod, un téléphone, iPod, telefone na programme ikoresha internet mu gikoresho kimwe twakize iPhone. Steve Jobs yarabaye nka Messiah wo mu bihe bigezweho. iPhone igisohoka abantu bazigwaniraga mu maduka, uwayiguraga wese yasimbukiraga mu birere nk'aho ayiherewe ubuntu. Imbere y'amaduka habaga hari imirongo y'abantu, ntibyari byarigeze kubaho kuri telefone ngendanwa. Ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa mbere mu 2010 Steve Jobs yasohoye igikorwa cye noneho kitari cyarabayeho. Ikitari telefone ntikibe mudasobwa, ahubwo kirimo hagati aho tablet, bayise iPad. Iyi yari yo korohereza abantu badashaka kugendana mudasobwa igendanwa kandi banakeneye gukora ibitakorwa na iPhone. Hamwe na Macintosh, iMac, iPod, iTunes, iPhone na iPad, Steve Jobs yasoje igice cy'inzozi ze. Mu gihe cy'imyaka 30 ibi bisa naho yari yo mpamvu yo kubaho kwe. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi Steve Jobs yahinduye isi. Iki gihe ibyo kuvumbura byari bitararangira, ariko Steve Jobs we yari abivuyemo mbere y'uko birangira. Ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 mu 2011 Steve Jobs yazize kanseri y'urwagashya. Apple, rumwe mu nganda z'ikoranabuhanga zikomeye mu isi, rusigara ari imfubyi. Nsoreje ikiganiro sobanukirwa cy'uyu munsi. Nyandikira igitekerezo, icyifuzo cyangwa ingingo twazaganiraho kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa.